Mana ya je komezo jomfa sha gutara mire nezichungira moreni zei shambo amki singabure kumbaragaza we no mubi kome yebiruhu undamburira maboko yawe umimbaraga kubuntu bwawe kugeza igihuza za kunjyana mana yacu ikomeye tuje imbere yawe mwami tuzindukiye imbere yawe kugira ngo rewe duhe imbaraga muri uru rugendo duhe imbaraga muri iki cyumweru duhe imbaraga mu minsi dusigaje duhe imbaraga mu mezi ari imbere duhe imbaraga yo guhangana n'ibiri imbere duhe imbaraga zo gutambuka niwe mana tuje imbere wowe ufite imbaraga zisumba byose ntawaguhagarara imbere mwami niyo mpamvu natwe tuje imbere nk'abana bawe kugira ngo tubere imana mwami tubere umubyeyi tubere umucunguzi izina ryawe ryubahwe tukuje imbere ko tuzi ko nta murozi waguhangara tukuje imbere kuko tuzi ko nta myuka y'ikuzimu yaguhangara tukuje imbere kuko tuzi kuri imana isumba byose ubisumba tukuje imbere kuko tuzi ko ishoboye twemerere mwami wumve gusenga kwacu iyi saha ya saa cyenda tuje imbere yawe utwemerere mwami iyi saha tubone kugira neza kwawe tubone kurengerwa kwawe tubone gutabarwa kwawe wumve gusenga kwacu murengezi mwiza wumve kwinginga kwacu utwemerere amaso yawe turebe data amatwi yawe yumve gusenga kwacu amatwi yawe yumve kwinginga kwacu mu izina rya Yesu urakoze mwami mwiza urakoze murengezi mwiza mu izina rya Yesu tubisabye twizeye Haleluya. Imana iguhe umugisha wowe tuzindukanye Imana iguhe umugisha iki ni cyumweru dutangiye uyu ni umunsi wa mbere w'icyumweru nifuza ko dusenga twahinduyeho gato nk'uko twabibamenyesheje ko noneho iki cyumweru tugiye gusenga saa cyenda z'ijoro niba nawe uyibonye nyuma saa cyenda wongere usubiremo ndabizi ko aya masaha hari imbaraga biri buze kuzana ku buzima bwawe nawe saa cyenda ubisubiremo isaha saa cyenda kubo tugiye gusengana ni isaha ibonekamo impuhwe z'Imana ni isaha yo kubohoza ikirere ni isaha yo gukingura ni isaha yo gusenya iminyururu ni isaha inzugi z'ikuzimu umva zigenda zigasenyuka ni isaha tujya dufatiramo ibitekerezo by'abarozi ni isaha tujya dushwanyaguza ibicaniro by'abarozi ibyo byose nibyo tuzagenda dusengera iki cyumweru hano rero ndyamye cyangwa se hano ndi gusengera nanjye nifuje kubona impuhwe z'Imana nifuje kugirirwa neza n'Imana nifuje kuza kwinginga Imana kugira ngo impuhwe zayo zingirire neza abo turi kumwe ahangaha ni mu kibanza nakunze ndi kurambagiza nifuje ko second chance iba ahangaha na hantu heza kubatuye hano mu Rwanda muzambabarire muze tuwasure dufatanye kuwasengera ubu ngubu nuko ari ninjoro ariko Imana imfasha no kumanywa tuzahatembera dukoresheje kamera kandi uhasengere nanjye mpasengere nzi ko Imana izabikora uyu mwaka cyangwa se iki gihembwe nizeye yavuganye natwe kwitabeshya izatugurira aho gukorera nka second chance nanjye rero nizeye impuhwe z'Imana Bibiliya itubwira muri Luka umugore wabashije gutitiriza umugore aratitiriza umva yanga kuhava aragumya aratitiriza ngo maze umucamo uwo mugabo aravuga ngo nubwo ntubaha Imana sinkunde n'abantu sinubahe n'abantu ngo ariko ngiye kugirira uyu mugore kugira ngo amve imbere nanjye rero ntabwo nzatuza n'ugutitiriza paka mbonye data angirira neza Bibiliya iravuga ngo niba uwo muntu utubaha Imana yarabashije kugirira neza uyu mugore ngo njyewe nzaburane
kurengera intore zanjye zintakira ku manywa na nijoro. Bene data, ndasenga ku manywa na nijoro, nzi ko data ari icyo azakora. Sinzi neza uwo azakoresha kandi naba ari kugenda akoresha. Imana ibahe umugisha n'ukuri. Mana ntabwo mvuga amazina yabo, ariko hariho abari kugenda bavuga ngo muri amezi atatu tuzakora kino, muri amezi atatu nanjye nta kandi kazi mfite uretse kubasengera. Imana rero ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Uyu munsi rero isaha saa cyenda ndumva nifuza ko njye nawe duhendahenda Imana ikatumanurira impuhwe zayo. Impuhwe zayo kuba turiho n'ukuri ni impuhwe zayo, kuba tugenda ni impuhwe zayo. Hari ibintu twasengeye umwaka urashira uwundi uraza ukabona ntibihinduka, ariko impuhwe zayo, impuhwe z'Imana nizikugeraho ibintu birahinduka. Impuhwe z'Imana nizikugeraho utakumvaga rakumva. Impuhwe z'Imana duhendahende wa mutima w'impuhwe, wa mutima w'impuhwe. Ni ukuri Imana iturebane imbabazi, amaso y'imbabazi yayo tukurebe. Izi gukureho igisuzuguriro, izi gukureho igisebo. Iyi saha ya saa cyenda ni isaha abandi bari mu buriri basinziriye, ni isaha abandi bifubitse, abandi bafumbatanye. Iyo umuntu n'ukuri yigo mu isaha, ukayigomwa waba ugiye muri salo, waba ugiye uri hanze nk'uko ndi hanze, waba uri hehe, uba ufite ibintu byinshi wigomwe, uba ufite ibintu wibabaje. N'ukuri uba ukeneye impuhwe z'Imana. Ubukeneye impuhwe z'Imana ku byawe, ku bawe. Unyemerere rero iki cyumweru dutitirize, unyemerere uyu munsi ho twinginge. Ni ukuri Imana idusukeho impuhwe zayo, Imana idusukeho impuhwe zayo, Imana idusukeho impuhwe zayo. Orebo shakatara kosekitere reke sekitere ya moshekitere Mana ya yekomeza ujumfashe ngutaramire nizicumbwira more ni se ijambo wambwiye sinkabure ku mbaraga zawe no mu bikomeye biriho undamburira amaboko yawe umpa imbaraga ku buntu bwawe kugeza igihuza zakunjyana. Ayi Imana idusukureho agasuzuguro. Reka nkubwire, hari igihe atari impuhwe z'Imana ureba ukabona umuntu aragusuzugura, umuntu aragusuzugura, umuntu akaguca amazi kandi wumva ntacyo utakoze, umuntu akagusuzugurira icyo uteye, akagusuzugurira ukuri. Ariko impuhwe z'Imana iyo zikugezeho, ndakwinginze twinginge impuhwe z'Imana ingumba zibyare, twinginge impuhwe z'Imana, impuhwe z'Imana nizikugeraho. Ayirabo sakatara koseketelebo rekoto sekere ya mosheketarabo mwuka wera reto sakare moshikaye botaye haide seko traibelevo mandraya isikrere borevo sakata mata isikaya borekeshaya. Haleluya, haleluya. Aya masaha tugiye guhendahenda Uhoraho. Ifungura imiryango, uhendahenda Imana igufungurira imiryango. Mwana w'umuntu, reka nkubwire, wadepoza akazi ntikaboneke Imana itarafungura, washaka abantu ntubabone itarafungura, wakomanga nibafunguriye itarafungura, washaka ibintu byose. Ariko tugiye kwinginga impuhwe z'Imana nizikugeraho. Tugiye kubwira Imana ngo nifungure. Imana ifungure imiryango ku buzima bwawe. Imana ifungure imiryango y'ubutabazi. Imana ifungure.
Orete se komene fo hayi mana yanje tuzinduki imbere yawe nta wundi tubona ho ubutabazi nta wundi tubonera ho uburengezi nta wundi tubonera ho kugira neza atari wowe mwami atari wowe wagira icyo ukora kuri aba bakobwa wagira icyo ukora kuri aba babyeyi wateze levore kita wahindura ubuzima mwami uje imbere kugira ngo ufungure gira ibyo ufungura gira imiryango ufungura gira ibyo ufungura impuhwe zawe nizigutere gufungura mwami ijoro turambara imbere yawe impuhwe zawe nizigutere gufungura fungura mwami turakwinginze ngo ufungure nje imbere yawe nkwinginga fungura mwami fungura la satarabo fungura mwami fungura hafunze fungura indazazi bye fungura mwami fungura rabole kwos fungura mwami fungura ibyo abazimo bafunze fungura ibyo abadayimoni bafunze fungura ibyo abarozi bafunze fungura mwami fungura letole keta data ni wewe wenyine ushoboye mwami Ni wewe wenyine ushoboye kurengera kugira icyo ukora kigakoreka ni wewe wenyine ushoboye kugira icyo uvuga kikavugika ni wewe wenyine mwami tuje imbere yawe kuko ari wowe ushoboye hari ibyo wavuganye natwe iminsi ibaye myinshi hari ibyo wavuganye natwe twizeye ijambo ryawe mwami data mwami ngwino ugire neza dufungurira ikirere cy'umugisha iyi saha dufungurira ikirere cy'umugisha mesiya ndakwinginze dufungurira ikirere cy'umugisha fungurira ikirere cy'umugisha mwa hurati sayikrobo dufungurira ikirere cy'umugisha mwa harawashaketere Rebe seketele wa sekea. Helele korribo seketere yako. Rondoro ya mama seketere yako. Eri goso korribo sekere yako taka. Montara sekea. Data we. Tugirire neza mwami turaguhenda henze ni wowe ushoboye mwa bwira imana ko ari ushoboye kukubakira urugo rugo bwira imana ko ari ushoboye erega data ni ushoboye gufungura umuryango w'akazi bwira imana ni ushoboye inginga imana irashoboye erega ni gufungura umutima wabo bantu bwira imana irashoboye erega niyo yafungura inzira bwira imana irashoboye uyu mwami arashoboye niyo wagufungurira imiryango ifunze bwira uyu mwami arashoboye niyo wagufungurira abawe satani yafunze bwira uyu mwami arashoboye erega data arashoboye henda imana impuhwezi imana zikumanukire imana ntigusiga uko waje imana ntigusiga uko wiriwe imana ntigusiga uko baryamye bakubona imana ntigusiga uko bagusize ropele grele voreda imana ntigusiga nkabo nkuko wari uri imbere y'ukuryama imana ntigusiga uko herite silvo henda imana igira ikikora henda umwami agira ikikora henda umucunguzi agira ikikora niwushoboye gufungura rega mubwire ngo niwowe ushoboye gufungura Oratasakaya botoko reketerebo reketere yakoso koremo reketa rekotere yakose kere ya baba erega niwowe ushoboye erega urashoboye byose hari ibyo wavuganye natwe iminsi itambutse tangira ubwira imana uti hari ibyo wavuganye nanjye hongera uyibutse ibyo wavuganye nayo yibutse n'ukuri yibutse rya joro rivugana nawe yibutse muri za nzozi kubwira
yibutse kwa kundi yakubwiye ku bakozi bayo, yibutse icyo yakubwiye inyuze mu ijambo, yibutse icyo yakubwiye inyuze mu iyerekwa, yibwira uti ni wowe wavuganye nanjye, ni wowe wavuganye nanjye, ndabyizi ndabihamya ko ari wowe wavuganye nanjye, tangira uyibwire ngo ndabizi ko ari wowe wavuganye nanjye, cyagiye nsenga wavuganye nanjye, ndabihamya ko wavuganye nanjye, cyagiye ndyamye wavuganye nanjye, erega ndabihamya ko ari wowe wavuganye nanjye unyuze umukozi wawe, ndabizi ko wavuganye nanjye, ropere kotarabo honyere ubwire data ngo ni wowe wavuganye nanjye, ndabihamya fite ibihamya, honyere uyibwire ngo fite ibihamya, fite ibihamya ko ari wowe wavuganye nanjye, ni wowe wavuganye nanjye, honyere wibutse Imana ko ari wowe wavuganye nayo, honyere uyibwire ko ubihamya ko ari yo. Here dozo kosekete robo shekete rekosikarabo, erega uriya mugore w'umupfakazi yaragiye arambarara ku muryango isaha ya saa cyenda, nawe rambarara ku birenge bya Kristo, mubwire ngo ndabizi ko ari wowe ufite ubutabazi bwanjye, bwira Imana uti ndabizi, nabihamya ko ari wowe ubishoboye, ni wowe ushoboye guhindura umutima, ni wowe ushoboye gufungura ibyanze, ni wowe ushoboye data. Uriya mugore w'umupfakazi haragumaho, haragumya aryama ku birenge, umugabo yazinduka akamusanga, ejo akamusanga aragumya atitiriza, ngo aranje avuga ngo reka uyu mugore murengere, ndaguhenda henze, fata ibyo birenge bya Kristo, hayi musukeho, musukeho ayo marira umaranye igihe, bwira Kristo ngo ni wowe ubishoboye, ni wowe ushoboye kunkura mu gisuzuguriro, ni wowe ushoboye kunkura mu gisebo, ni wowe ushoboye kunkura nyishurira ya madeni, fungurira umugisha mwa, henda henda uyu mwami, henda henda data arashoboye, hayi mukumbarara imbere arashoboye, erega mukumbarara imbere arashoboye, erega mutitiriza arashoboye, erega wiva imbere ye, erega wiva imbere ye, ongera umubwire ngo urashoboye, ni wowe wenyine wafungura, bwira data ngo ufungurira, ongera umubwire ngo ufungurira, fungurira mwami, ndabihamya ko wavuganye nanjye. Bwira Imana ngo ndabizi ko wavuganye nanjye, ndabizi rya joro wavuganye nanjye, rya jambo wavuganye nanjye, muri ya ndirimbo wavuganye nanjye, muri rya jwi narakumvishe, igihe n'umuma w'umukozi wawe ndabihamya ko ari wowe wavugaga, erega muri ya mayereko wavuganye nanjye, erega ngenda wavuganye nanjye, ongera ubwire Imana ngo wavuganye nanjye, ongera uyibwire ngo wavuganye nanjye, wavuganye nanjye, jya imbere mwami, impuhwe zawe nizingereho, impuhwe zawe nizingereho, aya masaha nimbona impuhwe zawe, aya masaha fungurira ikirere cy'ubuzima, inginga Imana igufungurira ikirere cy'ubuzima, ahari iri joro indwara zahunga, bwira Imana igufungurira ikirere cy'ubwishyu, ahari ahari wararira kurira ugacya mu gitondo amadeni uyishyura, bwira Imana igufungurira ikirere ubashe kwishyura, ubashe kwishyura school fees, ubashe kwishyura, ubashe kwishyura amadeni, bwira Imana igufungurire, igufungurire, bwira Imana uti fungurira, fungurira imiryango, fungurira umuryango w'akazi, ahari wararura umushomeri ugacyo uhamagarwa, bwira Imana iki cyumweru cya saa cyenda, henda henda ma ora ya sandele kre pari ya kosokotara ribo seketere yako Oya sakotoria papa rikoto kwesekete haleluya eureketo rikisaya heria koto korobo sheketere rebo sheketere bo shekerebo ndumva mwuka wera avugana nanjye. Reka duhenda henda Imana, bwira Imana uti nzindutse nanze agasuzuguro, nkuraho igisuzuguriro, nkuraho igisuzuguriro, bwira Imana ngo nkuraho igisuzuguriro.
igisuzuguriro kuraho igisuzuguriro kuraho igisuzuguriro maranye igihe kuraho igisuzuguriro maranye igihe muri inzu kuraho igisuzuguriro maranye igihe ku musozi kuraho igisuzuguriro kuraho igisuzuguriro buri wese mbonaho kuraho igisuzuguriro isi mbonaho kuraho igisuzuguriro imiryango mbonaho kuraho igisuzuguriro amahanga mbonaho bwira Imana uti nkuraho igisuzuguriro Mana yanga agasuzuguro erega ndabizi ko wanga agasuzuguro erega ndabizi ko nta wundi wankuraho iki gisuzuguriro erega ni wowe wenyine wankuraho igisuzuguriro kuraho igisuzuguriro riposo ko terekese ribose ke tereko sheke tere papa refose tekere ya baba sikata rekoto ko sekerebo kuraho igisuzuguriro mwa kuraho igisuzuguriro subiramo cyane ngo nkuraho igisuzuguriro kuraho igisuzuguro abatubaha imana bansuzugura kuraho igisuzuguro abakumenyereye bansuzugura kuraho igisuzuguro abapagani bansuzugura kuraho igisuzuguro abahaze bansuzugura kuraho igisuzuguro abo wasubije bansuzugura kuraho igisuzuguriro papa pere pere ketere kesekere papa ndakwigize fatanya nanjye duhaga igisuzuguriro duhaga igisuzuguriro duhaga igisuzuguriro mwezi imana zitukumare igisuzuguriro ndashaka kubwira imana uti mpaze igisuzuguriro mpaze igisuzuguriro abo twiganye bansuzugura mpaze igisuzuguriro umugabo ansuzugura mpaze igisuzuguriro abagore bansuzugura mpaze igisuzuguriro aho nashatse bansuzugura mpaze igisuzuguriro abo dukorana bansuzugura bwira imana uti mpaze igisuzuguriro ndagihase kandi ndabizi ko navuganye nawe ba ndabizi ko navuganye nawe komeza ubwire imana uti navuganye nawe ndakwizeye nizeye imbaraga zawe nizeye imbaraga zawe iyi saha nkeneye impuhwe zawe ma impuhwe zawe ma impuhwe zawe nizigutere kumpindukirira impuhwe zawe nizigutere kundeba n'amaso y'imbabazi impuhwe zawe nizigutere kunyumva inginga imana mwene data inginga gazetele parakasi katarebo ripori ya kasakatirebo hinginga imana yanga igisuzuguriro orata sikarabo urashoboye mwana kere imana ngo ni wowe ushoboye mwene data isaha niyo kwinginga imana impuhwe z'imana zinjire mu nzu yawe impuhwe z'imana zinjire mu rugo rwawe impuhwe z'imana zinjire mu kazi kawe impuhwe z'imana zinjire rebosakatarakoshekerebo ayi bwira imana uti mpaze igisuzuguriro uyu mwaka bwira imana ngo mana uyu mwaka ndashaka kurangiza mvuye mu gisuzuguriro uyu mwaka mana uyu mwaka ndeba uyu mwaka hindukira undebe uyu mwaka hindukira undebe uyu mwaka ndaguhenda henze uyu mwaka nigo muburiri hindukira undebe mukunzi mwiza hindukira undebe unkiza indwara hindukira undebe unkiza gusabiriza hindukira undebe unkiza amadeni hindukira undebe hindukira mwami
Yora basakatarabo papa hindukira hindukira ndeba namaso y'imbabazi hindukira hindukira bwira imana hindukire bwira imana ibiri tubwira umudamu ngo warumaze igihe kinini ngo yaramaze igihe kinini ari mugongo ibintu byose bimaze kumushiraho yaragiye kuba ku musozi gisuzuguro cyaramugiyeho abantu bose baramujugunye abantu batakimureba harangije ngo aramanuka aragenda baca hagati reka nkubwire nayo wabaciye hagati basinziriye wabaciye hagati bariho baragona wabaciye hagati ngo aragenda bose baca hagati araza akora kuri Yesu akimukoraho amukoraho yuzuye umubabaro amukoraho nta buryarya amukoraho ntacyo amuhisha amukoraho akeneye impuhwe ze amukoraho Yesu ngo arahagarara arahagarara aravuga ngo nindungozeho aida sekerebo babandi bamaze igihe bamumenyereye bati abantu bose barakubyiga aravuga ati hoya hari umuntu ngozeho reka nkubwire iyi saha ya saa cyenda nta mubyigano uhari iyi saha mukoreho mukoreho ahari biriwe bamubyiga ahari biriwe bamukora kora va mu bandi ngwino umukoreho mukoraho uburwayi burakira mukoreho inzara irakira mukoreho hayi mubwire ngo data dore ngukozeho data dore ngukozeho ngukozeho hindura hindura amagambo muri iyi nzu hindura hindura amateka hindura data dore ijoro nitaruye ibindi byose nje kugukoraho hayi nyubakira data fasha kurera data data dore ngukozeho hari isoko y'agahinda maranye igihe hari isoko y'umubabaro hari isoko y'uburwayi hari isoko y'ubushomeri hari isoko tangira umubwire iyo soko hari isoko abantu barambiwe kunyumvaho abantu baranyindubye abantu barandambiwe abantu baranjugunye abantu barandetse hayi Yesu we hindukira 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 ugira icyo ukora mwami hindukira papa hindukira papa hindukira urashoboye ndabizi hindukira urashoboye hindukira urashoboye mwami se ikintu cyose natwe dukuriye igisuzuguriro hindukira papa hindukira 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 mwami hindukira hindukira udukure ku gasozi hindukira udukure mu ruzerero hindukira mucunguzi mwiza hindukira hindukira papa hindukira henda henda data impuhwe ze ziguhoza amarira umaranye igihe hindukira hindukira papa mubwira guhoza amarira mubwira guhoza amarira urira abantu batumva mubwira guhoza amarira uririra mu bwihisho mubwira guhoza amarira mubwira guhoza amarira hindukira papa hindukira hindukira hari icyo wakora hari icyo wakoresha impundu zikavuga hari icyo wakora kiri igihe cyo gusenga mwene data ni igihe cyo gusuka agahinda saa cyenda ni isaha yo gusuka agahinda saa cyenda ni isaha yo gusuka umubabaro saa cyenda ni isaha yo kwitarura abantu bose ukegera umwami ni isaha amajwi yose acecetse ni isaha ibintu byose bituje ni isaha amajwi yose aba yatuje hirutsa ijwi ryawe rirangurure ijwi ryawe ntirirangurure umwami yumva arashoboye arashoboye imana yacu irashoboye we ayiwe data ayiwe data
Bwaburashoboye, bwaburashoboye. Witeka wirashoboye. Ndakwinginze isaha saa cyenda. Nisaha kubwira agahinda kawe Imana. Nturambirwe kubwira akahinda kawe. Nturambirwe gukora ku kinyita cye. Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Mubwira agahinda. Mubwira agahinda utabwira umuntu. Mubwira agahinda. Mubwira agahinda amajwi yose aracecetse. Mubwire, mubwire ijwi ryawe ragenda ntakiritangira. Mubwire, mubwira afungure. Mubwira afungure umugisha. Mubwira agufungurire. Mubwira agukureho igisuzuguriro. Mubwira agukureho igisebo. Mubwira akamye isoko. Akamye isoko y'amarira. Akamye isoko y'agahinda. Akamye amarira urira abantu batumva batareba. Akamye iyo soko. Iyi saha impuhwe z'Imana nta muntu ugirirwa impuhwe atarize. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Second chance. Imana itugirire impuhwe. Kambabwire ni impuhwe z'Imana zonyine. Ahari hari uwabyumva akagira ngo ni ubusazi, ariko nizeye Imana yavuze. Ndayizeye, nizeye yavuganye nanjye, ntabwo ari ukubeshya. Ndayizeye. Mpaze igisuzuguriro cy'abaruhukiye mu mahoro. Mpaze igisuzuguriro cy'abaruhukiye mu mahoro. Nta yindi mbaraga niringiye. Zaburi ya 20 ravuga ngo bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, ngo ariko njye nzavuga gukomera kwayo. Debora nta muntu niringiye, nta kintu niringiye. Niringiye ishobora byose, impuhwe zayo. Reka nkubwire, buri wese agira isoko ye, ariko nzi ko iri sengesho hari isoko. Nagiye kumva numva Mwuka Wera arambwiye ngo musengere gufunguka ku kirere, ngo musengere gufungurirwa imiryango. Ndabihamya ko hari imiryango Imana ifunguye. Ndabihamya ko hari imiryango ifunguye ku buzima bwawe. Ndabihamya ko hari wowe dusenganye, hari imiryango igufunguriye. Reto birivo hari sikatara, hari imiryango igufunguye. Nguriye n'ukuri, ndahamya n'umuntu turi kumwe, hari imiryango Imana ifunguye, hari imiryango Imana igufunguriye, nanjye hari ifunguriye. Mwuka Wera uvugana natwe ntabeshya, yavuganye natwe niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Mahoro y'Imana rero abane namwe. Reka mbabwire, uyu mwaka nta kindi cyifuzo Debora afite, nacyo impuhwe z'Imana zonyine. Impuhwe z'Imana nizo zizankura mu byatsi. Impuhwe z'Imana nizo zizankura nongere mpagarare ku ruhimbi. Impuhwe z'Imana. Impuhwe z'Imana zonyine nizo zizangirira neza, zimpeza aha hantu. Impuhwe z'Imana. Kandi ndabizi ko Umwami Imana azabikora. Yavuganye nanjye siyo kubeshya. Yavuganye nanjye niyo kwizerwa. Imana ibahe umugisha. Abakomeza kudushyigikira kugira ngo tugure aha hantu, Imana ibahe umugisha. Abakomeza kudusengera, Imana ibahe umugisha. Abakomeza kutuvugira nabo, Imana ibahe umugisha. Nawe niwumva hari icyo wakora kugira ngo tugure aha hantu, Mwuka Wera ari ubikuyoboye, udushyigikire tubashe kuhagura. Ntabwo nakubwira ngo turasojeje, ahubwo ukomeze usenga, kuko nagumye numva ikirere. Nawe ukigumemo. Impuhwe z'Imana zirakamye isoko ufite amarira n'agahinda. Impuhwe z'Imana zirakugeraho, ibintu bihinduka. Impuhwe z'Imana ziragenda zifungura aho bafunze. Impuhwe z'Imana, uraza kubona impuhwe z'Imana. Mbibutse ko iki cyumweru cyose turaba turi mu isaha saa cyenda. Uko Mwuka Wera agenda akomeza kutuyobora, niko turi bugume. Rero amahoro y'Imana nabane nawe aho uherereye hose. Shalom, shalom. Nkwibutsa ko hari igihe utahe tubikora, twihaye kugeza mu kwa kane. Niwumva muri ayo mezi atatu nawe hari icyo ushoboye, utubwire, turakwandika.
ndetse ababizi babikoze bari no kuma ibyifuzo gakomeza mbisengera kuko hari igihe wumva iki kintu wagikora ariko satana akajya kugutega mu mbaraga z'amasengesho rero nzi ko tuzasenga Imana izagushoboza Imana ibaho umugisha w'umuherere hose shalom shalom